General Laurent aravuga ati mais ces gens sont des aventuriers ko ibintu twumvikanye ko atari ibi comme ça c'est comme ça yanze kujya Kinshasa il est resté asigarana na Mutebutsi n'abandi n'abandi ba officiers bari bakomeye aravuga ati nya pas moyen aba bantu ko atari bitwumvikanye bagiye bati Kinshasa ko atari bitwumvikanye byagombye kuba et c'est ça la naissance ya CNDP iragenda bafata Bukavu Bukavu baba basubiye inyuma nibwo bagiye mu bwiza intambara iratangira ivamo irakoro nshima n'uyu munsi ya General Laurent yasinyanye na leta iyakoro y'ubwenge muzayisome iri kuri internet la coro ya CNDP c'est le meilleur des accords yagombye gutuma Congo iyoborwa neza nk'igihugu kizima uko byarangiye murabizi ariko hari abatubwira nge ntago nayisomye ngo nyirangize wenda bingaruye muri za province ukuntu wasubiyemo bivuga yuko hari ukuntu igihugu cyagiye gihindagurika kandi koko nigiye muri Congo ngenda mbona geopolitiki yabo igenda ihindagurika irimo akajagari hari amakuru yigeza ngo mu gutwi avuga ko General Laurent yagombaga gucamo igihugu inshuro 25 agakora 5 province byari byo cyangwa ntago ni igihuha no muri akoro muri akoro niyo yari igomba kwemera ko leta gouvernance ya Congo iba gere muri federalisme niyo yari intambara ye principale okay. Muri yo federalisme c'est-à-dire akaba eta zigenga zikagira leta iri très réduit à Kinshasa izahuriramo inikema ministère selema swati ya défense n'ifaranga naho ibindi byose bya polisi iby'abarimu akavuga ati ko mu mwarimu azava mirangi ajye gushaka matrikiri Kinshasa a 2500 km kuki uwo mwarimu batamuhereza ubutegetsi Goma akaba azi ko ministre wari Goma birangiriye aho ngaho kuki uzafata umuganga uvuye intuza iwalikale imubi ngo uwo muganga ajye gushaka umushahara we ikinshasa umuntu ajye kuva ituri ngo ajye gushaka pasiporo ikinshasa c'était ça le combat de General Laurent kugira ngo ubutegetsi bwegere abaturage kiriya gihugu ni kinini cyane noneho ku buryo izo services zose de base zizaba ziba zigere na chaque etat noneho igisirikare kigakorerwa reforme buri musirikare agakora iwabo ku rwego rwo hasi abo ku rwego rwo hejuru akaba aribo bajya mu yandi ma province ariko akajya mu yindi province azi ururimi ruvuga muri iyo province tutimagine ugafata umuntu wakuriye hariya intuza mu rubaya azi ikinyarwanda n'igiswahili ngo ugiye kumugusha nani hariya Popokabaka ari buze gusanga bavuga ikintandu n'ikimbala uwo muntu azaba frustre azakora akazi ate kugira ngo kwanza yige ikimbala n'ikintandu akaba umuntu uzashaka kujya muri iyo province ya kure azaba azi ko ari konseka kwa zindimi zivugwa iyo ngiyo c'était ça le combat ya General Laurent kugira ngo kiriya gihugu kibe administré autrement ibindi bihugu biri à l'échelle y'igihugu kingana na Congo alors baba bandi bafite amaboko maremare bashaka kurya hose bumva ko ari politique igiye kubabuza kwiba Congo c'est comme ça ils ont bakoze ibyo bakora iyo projet bagirute barayihagarika ariko c'était le plan le meilleur plan yagombye gufasha kiriya gihugu Congo mu bundi ni bwacyo miyoborere yacyo ikajya utuntu nk'utwo twose turebana na ministere zose zo hasi tukabajere au niveau régional ni Goma ni Bukavu uvuga ngo cyari kuba kiyobowe nka Amerika yes voilà ntabwo twabibona pourquoi pas aba banyagwa babaye ibisambo barakabye tuzabahana ah oui n'ubusambo bwatumye iyo programme bayica kandi urumva ni Kinshasa yayishe ishaka ku byahanuza muri iyo filozofi ni nayo ababiligi basize Congo n'ubundi yagombye kuba gere da six province kandi buri province ikabiri independent Mobutu nawe niwe wabyishe akora coup d'etat ngo aje gushyira ordre ujise nawe yarashaka kugira ngo arye hose arye ibya Shaba arye ibya Kivu arye ibya Equateur n'ibya Hebyuza me ababiligi basiga Congo bayisize muri si province zagombye gusigara ziri des états fédérés niyo seule solution yashobora kuyobora kiriya gihugu hatabaye éclatement soit une fédéralisme
Alors, abajura barabirwanya babirwanyije accord yamaze kubasinye habaye accord ya Goma ama groupe armé yose yamaze gusinya gushira intwaro hasi na SNDP yasinye gushira intwaro hasi iyo accord ibejere ntuza Obasanjo afashe indege yagiye Washington agiye gutanga raporo uko accord yabayisinye amahoro yaje muri iryo joro Kabila bakubise intera hamwe hari ya tena nibwo zaje guhungabanya tena umutekano muri ntuza ababwiye general nani koloni cyo yari ari koloneli Kahimbi niyo akoranaga na Afande Makenga ashaka kumwica urumva nibwo babaye oblige guhunga bahunze nibwo bagiye gutangira ntuza bata aba bantu badushize hamwe batanyete na kudupangira kutwica abantu bagizemo ibibazo abantu be kwibagirwa ayo mateka yo nana yavuba ejo ndi 2010-2011 abasirikari benshi bagiye bafungwa n'ubu ngubu bamwe baracyari makara bafunzwe kuva icyo gihe za 2010 bazira kubera ngo ari abavuga ikinyarwanda bari Kinshasa bafunzwe hata aba bantu tujemo qu'est-ce qui se passe Jene Makenga Makahimbi yaramwishe birazwi ntabwo ari bango nibisaba ngo nama bamaneko ngo babimenye seconde par tout le monde nibwo naje General Bosco nawe bari bagiye kumufata ngo bamutware na wahita ahunga agi Masisi muhire ngira ngo wabubizi ndabizi rwose yarahunze agi Masisi yarinda na babo none se bahunze kubera barashaka gukora intambara ntango bari bagiye kubica no bari bagiye kubica kuko baje batubutiriya ya ko ibyo byo ndabizi nta wabimbesha kandi merci beaucoup none se tubi na ja tuyishime arahari yarari muri mixage uyu muhungu wakubaje icyo kibazo arabizi abana bagiye dungu abana bagiye dungu baragarutse ntibabiciyeyo abana bagiye ikamina ntibabiciyeyo icyo ijundi cya 2010 abana bagiye kitona ngo bajyanye kuri recyclage ntibabiciyeyo bavuze ati me finalement ces gens là tubajemo dute ngo dukoze akoro yo kubana kumba ari kugira ngo batwice nibyo byavuyemo iki M23 nibwo kujya babesha ngo abantu bashatse gukora intambara aloro bagahisha provocation ahantu yaturutse noneho yo ntabwo ari amakuru ngo nayakera y'icyenda na gatatu aha niho ngera aya na yejo bu aha niho ngera agahinda kakanyica aba aha niho ngera njye agahinda kakananyica kuko abantu bajya bafata iriya ntambara ya 2013 bakayigira nkaho ngo ari urwanda rwamanitwe na ba bodu oh no hey. Vraiment kubera kutamenya ibintu abantu bakagenda muri icyo kigare ndagira ngo ukavuge wongere ugasurinye kuko ibyo bintu ntago abantu babizi kandi bagenda muri za propaganda nk'izo umwe wabonye azamutse aha ngo urwanda mu byukuri Kahimbi yateza Afande Makenga ambush arage kumwica ko arazi ko ari bucenya bibwe ereza marisho ko araceye indi nzira ntiyamubona mais le plan était kugira ngo ari mu elimine le même moment bari gushaka ko General Bosco nawe bamwica kuri Goma muri iryo joro babipangiye mu ijoro rimwe ko General Makenga agombye gupfa muri iryo joro na Bosco ntaganda bakamwica alo kuko bari bazi ko niba bakoraho bakabarata barahita bagenda bagatangiza intambara pureka ba business barayibonye babibete voilà no Rwanda rwababwe bagende me ni Kinshasa qui les a provoqué ufite indi teze azayizane twumve abantu bareke kuba manipuler nuko intambara ya 2012 yagize ute yatangiye itangiye ngabo barashushubikanye baba bafashe Goma wari General Olenga icyo gihe wari wa force terrestre muri bo kukuntu yirukansa ajya Minova asiga n'inkweto yagiye mugurukanya aba ba general bose bantuza ba wari nani ba Etumba uyu ba komisa ngo ni ntuza nani Mamadou ngo yarwanije yayirwanije he ko yari propagande gusa niba yararwanyije M23 yarahunze te ajya Minova iyo ntambara atarwanye arengera Goma akayivamo yagenda c'était ya propagande ni provocation yavuye Kinshasa niba yateye ira ntambara ya 2013 iyi ya 2020 c'est la même chose bagiye kubafata nigeze mbivugaho sinzi wenda niba hari abantu no batabizirikana byo duprofite tubivugeho ko amasaha yanagiye tubirangize wenda abantu bakomeza ufite umwanya ni bakomeza rwose abantu babona amakuru oya
iragenda berako nyoma cyarakwirakwiye abantu none ho babyumva banabimenye M23 nta Sadeki yayirashe nta Mamadu wayirashe bazatubwira urwo rugamba rwabereye niba rwarabereye nta Mugenga niba rwarabereye hariya Kanombe niba rwarabereye mu Kinyamahura ni hehe barwaniye bavuga ati ingabo za General Makenga barazikubise ziragenda no nibo bonyine intuza igikundi cyajanye na cyagiye mu Rwanda kimaze kugenda après 7 mois habaye 7 mois après niho afande Makenga yumviye abayobozi ba Grand Lac avuga ati abandonne cette affaire ikibazo turagikora hari ya Kore ya Nairobi niyo tuzagenderamo ese komuse afasha abasirikare bari kumwe barambuka bajya Uganda bageze Uganda iyo leta yabatsinze kuki yemeye kujya kuganira nabo habaye ibiganiro après ko M23 iva muri rucuru ijya Uganda hari ibiganiro byakomeje hagati ya Kinshasa na M23 les accords zirahari za 2014 na za 2015 Kinshasa Malumalu n'uwitwa Ntuza François Mwamba nibo birirwaga chaque jour bagi Kampala bagi Nairobi kuganira na président Bertrand bavugana na ikipe yose ya M23 icyo gihe abo bantu mwari mwatsinze ngo mwabanetralije mwari muri kujya kuganira nabo iki ko mutabaza mwebwe ba propagandiste mutabaza Kinshasa bajyaga kuganira nabo icyo abo bantu batsinze koko militerema umuntu waba umutsinze muri tere ukagenda tena ayahunze mu mahanga ukajya kuganira nawe ntabwo bishoboka rwose okay noneho babi naniwe Bertrand maze kuba kwensa nibwo bagize bate bumvikanye na leta ya Uganda pas comme état des individus on peut les citer uriya Crispus Kiyonga wari ministre wa defense niwe wazanya ko kavuye ariko nawe manza muze Museveni amaze kumuvira sinyimwumva arya amafaranga ni Malumalu wayajyanye na François Mwamba kugira ngo abana bari hariya bihanga babafate ku kingufu babasubize muri Congo par la force alors que accord yari maze kubasinye yo kugira ngo habe noneho bumvikane habe iyo accord habe in integration bari kuva Uganda bakagenda bakakora nono Kinshasa igashyira byose mu bikorwa iravuga ati no ntabwo tubikora reka dukopere na Crispus abadufatire bapakira amakamyo bazanya amakamyo ku manywa article zirahari jya muri Google shireho ngo atake ya Kayabihanga RFI yarabyanditse BBC yarabyanditse Deutsche Welle yarabyanditse iya ni lettre meme president Bisima yanditse a denonce icyo kintu baragenda bajya muri ka babarasaho abana barakomereka abo bafashe barafata abandi nibo babacitse baratawanyika hariya Kampala abandi baratawanyika hirya no hino ariko ari uri vizene ya Fande Makenga barabashaka ngo bamufate nawe ngo gukinga ufite imagine iyo derive ikinchasa kugira ngo abantu babyumve neza ongera dusubiriremo abantu batumva ari leta ya Uganda yabigizemo uruhare kugira ngo igurisha abo bantu no c'est un individu kandi uwo individu nawe ntabwo acyumvikana ntabwo ari leta ya Uganda ni un individu akoreshejwe na Malumalu uyu wapfuye wari perezida wa Seni na François Mwamba nibo Kabila yohereje icyo gihe kuvuga ngo ni diru ye y'ubusambo n'ubusambo yakoranye n'abakongomani mu kugurisha abana babo yes yaramaze gusinya nabo akoro ya Nairobi aho kugira ngo bayishyire mu bikorwa batahe noneho ku mahoro bagende ibyo babasezeranye babikore anyo aca bugeri bwa nyuma bakoresha umugande kugira ngo agirute babafate ku kingufu babatware ezema koko barashoboye batwayemo nk'amagana ngahe babajyana Kitona ya kuri internet ubaze abana bagwikame bageze barabamartreta abo bana barabamartreta babiri babo bahise bapfa umunsi bagezeyo abana bakora manifestation bakoze manifestation babarohamwa amasasu biri kuri YouTube amakuru arahari binyamakuru byarabyanditse abantu bajye bareka propaganda avutemo abantu kume baje gutwara abana kuko bamwe babajyanye Kitona abandi babajyanye Kamina abana barapfuye ibyo ni byejo bundi 2015 ntabwo ari kera 2014 2015 nibwo rero afandi makamba ati aba bantu somwe serieux
c'est comme ça il s'est retiré aravuga ati reka da reka ntaye noneho nibwo yaje mu birunga hari ntabwo yaje kurwana yaje ahunza avuga ati ahanga ntazahagwa reka nizamukerara mu birunga niberaho ngaho 2016 2017 2018 2019 ejo bundi Tshisekedi afashe ubutegetsi aravuga ati ok Kabila niyo twahanganaga uyu mugabo kubera aje ku butegetsi reka dukore nawe deal turebe ko aya masezerano yayashyira mu bikorwa c'est comme ça contacte zabaye Tshisekedi yakira delegation ya M23 babi Kinshasa baba ati voilà ngizingabo ndazibonye ngomba gukorana nazo papa ama akoro zabaye sinye uko byagombaga kugenda ni biki yagombye gukorana nabo 14 mwa Kinshasa mu gitondo amakuru agiye kumva ati delegation ya M23 bitangira kunuga ngo bagiye kubica amakuru yarasakaye mu network bagiye kubica kandi koko byari ukuri Ibaranki niyo watanze amakuru ya mbere avuga ati arananiwe icyo gihe niwe rukuriye ya mécanisme national de suivi avuga ko harimo bamwe mu bantu ba maneko ba Kinshasa bagiye kwica delegation ya M23 habo tuvuga abantu batanze amakuru kugira ngo babashufashe kuhava barahari barazwi ntibaba nanyumva bazi ko ari uko byagenze la délégation a été sauvée de justesse ivi Kinshasa bakigera intuza bunagana muri uwo mu gitondo cyaho directement bajya Kinshasa ijya guteraho makenga yarari abantu twari kumwe muri dilo delegation ari Kinshasa tumaze kumvikana dore amezi bamaze baje kudutera kuko babwiye Tshisekedi ati yo wikozeho aba bantu urabazanye tuzongera kwiba dute ko tuzi ko jenera makenga atiba uyu muntu ugiye kumuzana muri iki gisirikare tena wikura mata ku muntu amafaranga abonaga muri ba FARDC n'amafaranga yabo mu ryawe yakureho ka wendu batake nubatera tuzabishyiraho ko n'u Rwanda ese comme ces au formante bashaka ikintu kizatuma abona propagande yo gutegura manda ya kabiri au juste gutera M23 c'était le plan ba conspirer muri Demiape na ANR kugira ngo barebe ikintu kizabafasha kubona manda ya kabiri ya Tshisekedi et voilà c'est ce qui a été fait parce que campagne yagiye ati u Rwanda rwaraduteye kuko yabonye ko nta kindi azerekana imbere iyo abantu kugira noneho utarakomeza bumve yuko bataduteye tubibunagana ahubwo baduteye turi mwishamba c'était mwishamba muri sabyinyo d'abord bajanye yo helicopter byiri ngira ngo zimwe zagiye no kuma social media zaragiye zigiye kurasa ahubwo zikora yo n'impanuka ya zari zirimo n'abarusiya voilà yego ko byibutse nabyibutse rwose ndabyibuke na makuru ya vuba n'ufite mémoire de poule je pense kadashobora kwibagirwa helicopter bibirari zirimo abarusiya yararimo ubundi muhire yagombye kuba tubwira n'aya mateka yose oya ndakubwiye narindimo wowe ko twihishemo none sanje narindimo ahubwo nicyo kibazo ahubwo ntikubaza muhire ni ute abarirwa amateka n'umunota arabirimo kandi we yarabirimo ndumva alors ubwo tentative ya mbere yo gutera iba ishuwe helicopter zari zigiye kurasa fande makenga ziba zikoze impanuka zigwaho ngaho bakubita y'ubwa kabiri nibwo bajye kugenga imbunda zikomeye hariya nta mugenga batangira kurasa hariya mu birunga icyo gihe abate finalement aba bantu isomwe serieux nuko rero n'abana bato niba ari nk'abangaye manza atarafite amakuru dufite nta ndwe arangije n'abana 10 nibo bagiye bafata Cyanzu babafashe yarambuzi babafashe Runyoni catch o bunagana tombe pa o abakomando bantuza babahibu ba Colonel Mavinga ngo baciyeho nta mugenga iraguye ye rucuru nanguka ese comme ça ntabwo ari intambara kuvuga ngo afande makenga yategura intambara uko bizagenda c'était la provocation n'ubu hose ahantu M23 igenda isubiza si la provocation de Kinshasa iyi ntabwo ari propagande n'amakuru averifiye na Kinshasa irayazi ko ariko byagenze nuko bashakaga kugira ngo babone l'alibi bazakoresha mu matora yangaya yakozwe ya 2023
kugira ngo babone quelle discours bazakora parce qu'il fallait trouver ikintu bazaliya n'u Rwanda berekane ko ari u Rwanda rwateye tulivamiwa none mu mpere zindi manda le Rwanda je dois le neutraliser ainsi de suite ubundi kwibaza rero indi manda zavuga noneho quelle motif vazone uyarayibonye n'u Rwanda aho agiye si u Rwanda rwaduteye bamazatse zana abasirikare b'u Rwanda wafashe ku rugamba ntabo zana ibimenyetso akaje kuzana amafoto ngo nations ni monisco ngo yafashe amafoto ngo abasirikare b'u Rwanda aho amafoto bayafatiye he bayafatiye rumangabo ese rumangabo ni mu Rwanda niko amahanga baza aho ndi kwabwira ibibazo abadiplomate babaza abadiplomate b'Kinshasa mu manama aya mafoto mwafashe ngo nabasirikare b'u Rwanda mufite drone ibirebana nationalite z'abantu bakaba block nibwo bagiye batanga udufaranga muri aba ba expert ba nations ni ngo no denonso la pui di Rwanda ako karaporo niko bagendera ariko nta fact nimwe Kinshasa ifite ivuga ko uru rugamba ari u Rwanda ruvu Rwanda alo ariko u Rwanda rwo rufite preve yerekana ko FDLR ziba hehe ziba muri FARDC kubera iki ibimenyetso byaramenyekana ba gavana bose barashwe na M23 jo bundi ba bantuza baba bose barashwe baruhinda bande ntabwo barashwe mu kabari abitwa ba Ezira abitwa ba Pasteri abitwa ba Amande mutobo yose ubundi ntiyuzuye mabavuyeyo mutobo Donc ntabwo barasiwe mu rusengero ntabwo barasiwe mu bukwe ntibarasiwe ku rugamba avec les FARDC giyo ukuntu iyo bahaye chaîne ya AFDEL RCD na motivation ya buri kintu n'ukuntu cyagiye kiba manipulé byose bashaka kubyereka ngo n'u Rwanda ruri kubikora kuko niyo cyo Kinshasa yari ishaka kugira ngo immobilize tout autour de lui iyo conspiration kwerekana ko n'u Rwanda rushaka gutwara igihugu ainsi de suite ukibagirwa ko none wate voilà n'impunzi ziriyo nta nubwo ari n'abanyekongo n'u Rwanda rushaka nguruza n'aba rudeverse ni population yayo muri est ya nord kivu faut faire attention il faut résister iyo ni manipulation pure et simple twerekanye uko impunzi zagiyeyo ahantu zari zituye ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bagiriwe ukuntu aho akoro zigeze hagati ya FARDC Congo ya HCR n'u Rwanda ndetse na HCR n'u Rwanda rwayikorompye ngo rwemere rujye gusinya tripartite ari abakongoma ari abanyarwanda ko kujye gusinya HCR iziko ari impunzi z'abakongomani zahungiyeyo amaraporo arahari uze kunyibutsa minisita ndagushakira raporo Women Rights Watch yakoze muri 1995 ibi bintu byose iyo raporo je pense ishora kwa ndebye mu mantuza ndaza kuyibona yerekana izi ntambara zose z'abanyirima iyi raporo mapping report ndashaka umuntu azayitelecharge uyisome ushyiremo ibi byose nakubwiye aya masacre yabaye iyi mapping report bashira imbere ngo nongo on va conseiller Rwanda ahubwo mapping report bayishize ku mugaragaro abakongomani bose babo autorite bose bafungwa kuva kwa cyungu wa kumwanzira masacre yakoze y'abakasayi yakoreye ikatanga byose birimo ibe nababwiye aba ex phase bose ukuntu bisha abanyamurenge 95 ibyo byose biri muri iyo mapping report ariko ukuntu mukwege ayishira imbere wo mapping report nyinavuze ati iyo mapping report bazayizane barebe ko nabamukwege bose nabande bose batazafungwa nje naketsa ahubwo ko mukwege ashobora kuba ari abandi bayimwandikiye ntayisome nta nubwo yari yayisoma nta nubwo azi nibirimo ariko ayisomye ayisomye yahita yabandona igihumbi kwijana nange nuko nguko mbona ayisomye yahita yabandona nta nubwo yazongera kuyivuga General Isomye yose incrimina tous les leaders congolais bose babazayirwa baba general bose ba mafwa ba baramoto ba eluki bande bose barimo bantuza aba uramuhungu wa Mobutu bantuza ba manda bande biri abikorwa byose bakoze ikinshasa ils sont dedans massacre zose zabaye z'abanyamurenge za 95 mica abanyamurenge za minembwe n'iki byose birimo ubu bukorwa bwo byose byawe by'abangirima byose birimo muri mapping report donc nta ntambara nimwe jamais en défi hazagire nuza no kuri television dukore débat anyereke
iyo ntambara ukuntu ya M23 ya 2012 yatangiye ari impla yakozwe ngo u Rwanda rwakoze inama na ba General Bosco ba Fane Makenga ngo mujye gutera ni kahimbi na ntuza wari komanda wa 34e region he izina raza kuza icyo gihe jitu yari Kitenge aracyahari Kitenge c'était son plan General Kitenge arahari muri retraite ariko arahari wapfuye numwe gusa na Kahimbi ariko yarapfuye na Mukutu yarapfuye c'était parmi na Kaleve nibo babaye aba planificateur bidya ntambara yanuza ya 2012 wati mugende mubafate nimushaka kubica barahunga nibahunga bazatanya intambara ko musatu yishyire ku Rwanda nitwishyira ku Rwanda parce que Kabila ari gutegura na wa matora 2016 kugira ngo abone discours yo kuvuga ati voilà ntabwo turakora amatora kuko turi mu ntambara. Et c'est vrai, il a réussi à glisser à Matora et Gombe Kuba 2016, à Girimia qui vira Matora Tabaye, à Rikoué Chango, à Rikouranjiz in Hambara. C'était ça le plan. Nous avons Matora et Baye 2018, communauté internationale, Mouchirao, pression. Nous avons dit Goufata, Tshisekedi, à la Bouati, ok, les Kaoma Fazari Mouhe, ou Boutegetsi, à Rikonjouen Cigar in Dimousim. À Fatoumoun, à Riwat Sinsgue, amuha inzira depression ari muri ko yaramaze imyaka ibiri yongeye kuri manda yari afite ari gushaka kugira ngo justifie ko atakora amatora kubera ari mu ntambara ngo na M23 n'u Rwanda voilà. Unatwibutse ukuntu aba bantu bakoraga bagiraga habagi barura buri mezi atatu leta ya Kinshasa ikaza kureba iba niba abo basirikare koko bahari bafata bari kumwe na East Africa ibyo nabyo bivugeho nyabuno ibarura rya yep operation igize ingabo zari zarahunze ikibungo ndetse nizabaga ibuganda uziko bafataga amafaranga ngo barabagaburira buri kwezi buri hasohokaga ibihumbi 500 by'amadolari babeshaga ngo bohereza mu Rwanda ngo byo kugaburira ingabo n'izindi bohereza mu Rwanda na amafaranga yaribwaga na ntuza na president the 500,000 yasohokaga buri kwezi bavuga ngo bayoherereza ingabo ziri hanze ngo nibo bazitunze ariko twaje kubaza amakuru yabonetse nta faranga nta n'igihumbi kigeze kigera mu Rwanda nangwa Uganda ngo cyaje gufasha ingabo zageze aloro ke yasohokaga buri kwezi ayo mafaranga aribwaga na presidence na ministere ya defense ibas donc pour eux intambara ni business il faut kubabona alibi bamobilize autour de Rwanda ni adui igiye gufata abaturage bayo bazane mu gihugu vous devez résister les résistants mabele na binezo kende Ayo mabele, voilà. Ngiyo manipulation ko nikorwa kugira ngo ari ahantu hahore mu ntambara, hahore mu ntambara. Abantu rero bavuga ati si kibazo kizakemuka gite, naho bavuze ati habaye inautonomie. Naho bitabaye bityo, bizakomeza bityo Kinshasa n'umuprezida w'unduzaza. Ari nakatumbi yatambuka nawe nibyo yari gukora kuko n'amafaranga menshi cyane. Uvuze ngo byitambitsemo icyo kintu urakibabujije. Bahita baguhitana. C'est des millions. Ukoreye imibare n'amamiliyoni barya inyuma y'izi ntambara kuvuga rero ngo intambara irahagaze hauko niyo mpamvu umuofisiye wose yateza gatuza nibo bonyine bamwica Mamadou Sen ninde wamwisha ibaza n'umunsi umushoferi wagombye kuburana bamurogiye muri kasho mu gitonda byuka baye mayiti ko yarage gutemanya avuga abantu bamwishe n'indu yobese ko ari mu ndose wamwishe sekoni ni wa rudi proyinze hari ya ntuza harabo yikene ebeni birazwi ni ingabo ze nizo zari zihari bosha Mamadou na waragenda muri yo triumphalisme yaravuyemo ngo nongo ni wirukanye ngo M23 yarwanye nayo hehe atwereka urwo rugamba rwabere ikibumba rwabere ikirugari rwabereye imugora En fait kubera ubujiji yari afite bwa mbere iriya force yarayijemo atarayisanzwemo wayoboraga ari gakufe kandi yaramaze kujya muri M23 hanyuma ayizamo barayimuhereza
we ni wowe wagombaga no kurasana na Juventus na Gakufe uko ni Gakufe Rode Province mu makawa ariko yagiye kuhagera twanagiye kera twamaze kugera inyakabande voilà ntabwo yaraha ntabwo yaraha ya okay kongiyo parantese rero rwanje na ntuza na ntarya ni Mamadou oya nagende yo hirya Mamadou ntabwo ari umurwanyi ni mannequin ça je l'ai dit très haut de ni mannequin ndavuga ngo Mamadou ni mannequin wari wambaye uniform nta rugamba numwe yigeza arwana ni nayo mpamvu bamuhitanye bo bonyine kugira ngo atazavuga nyine ukuntu ibintu byagenze yo for operation bita ngo operation orange uyanesheje M23 c'est faux et HPO no no bajya gukora karaka documentary bagashyiramo reti zayirwa noneho ahanda ari gukomandinga inyamyirima ukagira ngo niwe mama yirukanga bakozaga filime ko kugira ngo bamukavaringe ariko baza kwibesha bashiramo maremo koronere zayirwa kuko bagiye nko gusa niwe wajya berekana ngo niwe nguri gukomandinga urugamba nta rugamba Mamadou urugamba bakarasa ari mu gitondo mu rukerero nta rugamba Mamadou yigeze ayobora na rumwe niyo triomphalisme yakoze ari muri Goma gizishaho amakerere gusa ainsi de suite full stop nta rugamba Mamadou yarwanye rwose abantu banabyumve babisobanukirwe kuko ntabwo Mamadou yarwanye nkuko bivugwa ahubwo Mamadou iriya ni comedy bakinye yabarengeraga ku gitabo wa munsi umwe muhimye ye nta kibazo njewe nzamutse cyane nshaka gushimira oxygen ariko Jenzo African boy yari yagutanze urakurihangana rwose nta kibazo ya ni byo African boy uranyumva yes ya ndamu ntagari guhita aboneka ya ndahinda hari arahari ngaho jambe ya murakoze ndagira ngo mbanze mbashimire cyane muhire na host minister na co-host sniper jenonaha ariko by'umwihariko ndagira ngo naharaye ntago nje nona nuko akunda kugendagenda we nasukana suka yangaye ariko yaha host akunda kunyaruka ariko ndagira ngo nshimire byimazeyo top kill